yamfatishije umugozi ariko rukundo rwe izo ngoyi ze zanteye kubimbata ye rwose je ndumwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose ndumwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose nabona umukuzi mwiza kera yarapfiriye yaranguza mu bugingo nawe yaranyiraye noni bintu mfite byose ntabwo nibikundira ibyo ntunze nanjye ubwanjye nibyo uwo mucunguzi ibyo ntunze nanjye ubwanjye nibyo uwo mucunguzi nabonye umukunzi mwiza byose arabishobora ajya ndinda akaga kose mu nzira ijya mu ijuru kumuhanga hasi iteka bizanye iz'intege nke tabaruka shirukoba shirubute nyuma nzatabaruka nabonye umukunzi mwiza niwe nyiri imbabazi niwe mujyanama wanjye ndengera iteka nakubaho nta n'urupfu nta n'abadayimoni nta byanone nta bizaza byazana njyana yesu nta byanone nta bizaza Nyuma nzatabaruka